Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wowe udukurikirana aho uherereye hose, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka dukomeze kwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ndetse reka tunabonereho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemerera turebere hamwe aya makuru. Ni breaking news, natwe ni nkuru irimo iratugera aho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Yitwa Dr. Nsabi, inkuru yakomeje kugenda imugarukwaho. Ni ibintu byakomeje kugenda bibabaza benshi cyane, ndetse bamwe bakaba bavuze ko ibi uyu musore yaje kuba yakora byo kuba yafatanye mu mashati na mukerarugendo, bakaba bakomeje kugenda bavuga ko rero atari byiza, bitamwubahisha. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda banenga iyi myitwarire ya Dr. Nsabi, dore ko uyu musore yakomeje kugenda yigarurira imitima y'abatari bake haba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Birumvikana ko uyu musore afite abakunzi benshi ndetse afite abamukurikirana benshi haba muri filime akina ndetse no mu makomedi agenda akina. Gusa ibi yaje kuba yakora byo kurwana na mukerarugendo bikaba byababaje benshi, kuko bavuze ko ibi ngibi atarakwiye kuba yabikora, ahubwo yarakwiye kuba yakumvikana n'uyu mukerarugendo, ibyo bapfaga bakabikemura mu mahoro. Ariko rero ibi bikaba byananiranye bikarangira bafatanye mu mashati. Natwe rero tukaba tuje kugira ngo atukugezeho update z'iyi nkuru nk'uko yakomeje kugenda igarukwaho. Benshi bakaba bakomeje kwibaza rero icyo uyu musore uzwi nka Nsabimana Eric wamenyekanye ku mazina ya Dr. Nsabi rero yaba yaje kuba yapfa ano uyu mukerarugendo, bikaba byakomeje kwibazwaho na benshi ndetse binabatera urujijo. Tukimara kumenya rero iyi nkuru tukaba twanyarukiye mu binyamakuru turaranganyamo amaso byagerageje kwandika kuri iyi nkuru, tuza kumenya imvo n'imvano ndetse tukaba twaje no kuba twagira abo tubaza begereye hafi y'uyu umusore cyangwa se inshuti ze za hafi. Tukaba twaje kubabaza rero icyo Dr. Nsabi yabaje kuba yapfa ano uyu mukerarugendo. None tukaba tuje kugira ngo tukugezeho update z'aya makuru kugira ngo nawe uze gusobanukirwa neza iby'inkuru ikomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nk'uko twagusezeranije ko tuzajya tukugezaho amakuru gatanu kuri gatanu, amakuru ari update yaba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, tukaba twaragusezeranije kujya atuya kugezaho gatanu kuri gatanu. Ikaba ari yo mpamvu tuje kugezaho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda igarukaho kuri Dr. Nsabi. Uyu akaba yaramenyekanye no mu gihugu cy'u Rwanda nk'umukomediye ukomeye cyane mu gihe abimazemo, akaba akomaze gufatisha abatari bakeya, akaba yarigaruriye imitima ya benshi haba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Rero reka tugaruke kuri iyi nkuru rero yuko ngo yaje kuba yarwana na mukerarugendo. Muri wowe rushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi, ukaba wibajije ute se Dr. Nsabi ko tuzi ko asanzwe yitonda, iki cyaba cyamuteye gukora ibintu nk'ibi ngibi? Wibajije ibibazo byinshi ukabona n'uhise wibaza ute se anyuma yuko Dr. Nsabi arwana na mukerarugendo haba haje gukurikiraho iki? Ese Dr. Nsabi yaba yaje kuba yafatwa? Ese yaba yayikiranuye n'uyu mukerarugendo? Ibibazo bari bafitanye bikaba byarangiye amahoro? Ibibazo byinshi rero, ibibazo wibajije ntahandi uri bubisobanukirwe. Nuko uri budutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru ukaza gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda agarukaho kuri Dr. Nsabi, ndetse akaba yaje no kubabaza abatari bakeya cyane cyane abakunzi ba Dr. Nsabi, bitewe nuko akurikiranwa n'abatari bakeya. Bikaba byaje kuba byababaza rero bavuga bati Dr. Nsabi ibintu waje kuba wakora ntago ari byo, kuba warwanye na mukerarugendo kandi mukerarugendo aza mu gihugu akinjiza amadovize ntago byari byo, ahubwo ibibazo mwari mufitanye byagomba kuba byakemurwa. Nuko mwagomba gushyira hamwe mugasasa inzobe hasi ubundi mukaganira ibibazo mufitanye bigakemuka bitabaye ngombwa ko mufatana mu mashati. Nta kindi tugusa rero turi gusaba kudutega amatwi ubundi fanele urabuze kuba sobanukirwa neza imvo n'imvano icyateye kuba Dr. Nsabi yafatanye mu mashati ano uyu umukerarugendo.
mbere yuko tugaruka kuri inkuru ku buryo burambuye niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka tukwisabira ukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo amakuru yacu uje uyabona gatanu kuri gatanu ni ibintu byerekana kanda kuri subscribe cyangwa se sabone ubundi nibagirwe kuba wakanda kunzogera kugira ngo tujye dushyira amakuru notification uje uzibona uri mu bambere kurashia cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe ubundi ntiwibagirwe uko like ugiye hasi no muri comment usige igitekerezo cyako kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubine kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru acukumburanwe ubushishozi amakuru yizewe cyane akaba ari impamvu rero tuje muri kano kanya kugira ngo atukugezeho update z'iyi inkuru Dr. Nsabi yakomeje kugenda agarukwaho haba mu binyamakuru ndetse ano ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuba Dr. Nsabi yaje gufatana mu mashati n'uyu muzungu cyangwa se n'uyu mukerarugendo bikaba byakomeje kugenda abigarukwaho cyane ndetse uyu Dr. Nsabi anengwa n'abatari bakeya gusa icyo tugusaba rero dutega amatwi ubundi ugere ku musozo w'inkuru uze gusobanukirwa neza iby'amakuru akomeje kugenda agarukwaho kuri Dr. Nsabi nkwaika Nkuko twari tubigarutse rero ni inkuru yakomeje kugenda igarukwa aba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye byifatana mu mashati ya Dr. Nsabi ndetse anamukerarugendo nkuko byakomeje kugenda bigarukwa ngo rero bino bikaba byaje kuba byabera mu karere ka Musanze aho uyu Dr. Nsabi ngo yaje kuba yafatana na mukerarugendo bikaba byateye abantu benshi urujijo uburyo Dr. Nsabi bagiye kubona bakabona arimo arafatana mu mashati anamukerarugendo ngo avuga ati urashaka iki waretse urashaka iki gusa ngo uyu mukerarugendo ngo azimo akanyarwanda gakiye gusa aya kabara makuru rero twaje kuba atwahabwa na bamwe mubaje kubona imbona nkubone ibi uyu musore yaje kuba yakora byo gufatana mu mashati n'uyu mukerarugendo icyo rero ngo uyu Dr. Nsabi yapfaga n'uyu mukerarugendo ngo kikaba kitaramenyekana ngo kijyanze hamenyekane icyo uyu musore ngo yaje kuba fa n'uyu mukerarugendo gusa ngo hakaba hakomeje kugenda hibazwa byinshi mubaje kubona ibyi irifatana mu mashati n'uyu musore Dr. Nsabi ndetse n'uyu mukerarugendo benshi rero bakaba bakomeje kugenda babyibazaho cyane ni ifoto yakomeje kugenda rero cicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse hakaba hari n'aka video kaje kuba akacicikana bikaba byatunguye abantu batari bakeya ibyifatana mu mashati ibyo Dr. Nsabi ndetse n'uyu mukerarugendo nguko ngayo rero amakuru yakomeje kugenda agaruka kuri uyu musore Dr. Nsabi yifatana mu mashati na mukerarugendo bikaba byakomeje kugenda rero biteruninga haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye niba ari ubwa mbere rero ubanye natwe reka tukwisabira ukanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu uje uyabona gatanu kuri gatanu ni ibintu byoroshye rero munsi ya video yawe urabona ahantu ndetse sabone cyangwa se subscribe ubundi hakane ntune bagirwa ukanda kunzogera kugira ngo tujye dushyira amakuru uje uyabona uri mu bambere kurashaka cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe ikintu wibagirwe guko like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyako kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukozora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru acukumburanwe ubushishozi amakuru yizewe cyane wakoze kubona twe rero ciao ciao bye bye amakuru naka garuka